Marcus tuje mu karere sentare nkuru ya Nyarugenge mu Rwanda yatanguye kuburanisha urubanza rwa bamwe mu muryango wa Assinapol Rwigara bakurikiranwa ko ivyaha birimo guteza imidugararo mu banyagihugu no gukoresha inzandiko zitemewe n'amategeko. Mu ntara y'icese y'uyu munsi abaregwa bahakanye ivyo vyaha bibuye inyuma bakagaragaza yuko inyuma yavyo hari impamvu za politike zihishe. Umushikiriza manza arasaba yuko abaregwa bafungwa by'agateganyo mu gihe iperereza kuri ivyaha rigikomeza. Ku murongo wa telefone ndi kumwe na mugenzi wacu Yves Bucana. Yves, nimbunyumva urashobora kutubwira muri make uko urwo rubanza rwagenze? Florentine ndakumva. Uru ni urubanza rwabaye rurerure cyane rwamaze amasaha ageze ku 9 nta nubwo rurangiye kuko mu kanya nibwo urebye bashoje. Mu gitondo kare habanje impaka ku nzitizi zatanzwe n'abunganira abaregwa basaba urukiko kubanza gusuzuma niba uru rukiko rufite ububasha bwo gucura urubanza. Bavuga ku ngingo ya 99 ivuga ko abaregwa baburanishwa n'urukiko ruri hafi yaho bafatiwe. Gusa nyine izo mpaka zaje kurangira umucamanza yerekanye ko urukiko rwe rufite ububasha kuko ngo iyo ngingo irengera umushinjacyaha ikamuha ububasha bwo gutwara urubanza mu rukiko urwo ari rwo rwose rwegereye aho abaregwa bafatiwe. Bityo ahita ategeka ko urubanza kwifungwa n'ifungurwa rutangira. Umushinjacyaha yabanje gusaba ko urubanza rwa kumvwa mu bice bibiri, igice cya mbere kikabera mu ruhame naho igice cya kabiri kikabera mu muhezo. Kuki none umushikiriza manza yasavye yuko urubanza rugenda gutyo? Umushinjacyaha yavuze ko ibimenyetso byinshi afite byibanda ku majwi yafashwe n'abaregwa ubwabo bakajya bayahererekanya n'abantu hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga za WhatsApp. Avuga ko amwe mu majwi atakumvwa mu ruhame ngo kuko byakwica iperereza kandi bikaba byatera umutekano muke kuri bamwe mu bantu bavugwa muri ayo majwi. Ibyo byose rero byaje kwemezwa n'urukiko. Gusa abahagarariye abaregwa bagaragaza ko kumva amajwi bo batigeze babona muri dosiye zabo bunganira ari amahano kandi ari kubasumbanya n'ubushinjacyaha kuko bwo ayo majwi buyamaranye igihe kinini. Ariko nyine byarangiye urukiko rwemeje ko ayo majwi amwe yumvwa mu ruhame andi akazumvwa mu mwiherero. Tuzi yuko mu byo abaregwa bagirizwa harimo guteza imidugararo mu banyagihugu, impapuro mpimbano ngo ziba zarakoreshejwe ndetse no kubiba amacakubiri. Umushikiriza manza hari ibimenyetso yatanze mu ntahe y'uno munsi kuri ivyo vyaha? Yifashishije ayo majwi yagendaga agaragaza uburyo cyane cyane Adeline Mukangemanyi ni mama wa Diane yifataga amajwi akoresheje telefone akayoherereza abantu baba hanze agaragaza ko leta iriho yica abantu mu buryo ngo bukabije ngo cyane cyane abacika cumu. Avuga ko hari genocide iri gutegurwa ngo ibi byose bigamije umushinjacyaha akavuga ko bigamije gutuma abaturage bivumbura kuri leta. Bavuze cyane ku rupfu rwa Rwigara Assinapol ko uyu muryango we wandikiye ikinyamakuru Jeune Afrique ukigaragariza ko Rwigara yishwe na leta y'u Rwanda. Ngo nyuma Anne Rwigara mu izina ry'umuryango aza kwandikira ikigo cy'ubwishingizi cya Prime Insurance agisobanurira ko se yazize impanuka. Ngo ibi byose rero bigaragaza ukwivuguruza k'uyu muryango n'uburiganya bugamije kwanduza izina rya leta. Ku cyaha cy'impapuro mpimbano zishinjwa Diane Rwigara bagaragaje uburyo n'umushinjacyaha yagaragazaga uburyo mu gushaka imikono y'abamushyigikiye mu kwiyamamaza hari imikono y'abantu bapfuye yashyizemo bagatanga n'imyirondoro yabo. Ngo hari n'abandi bari hanze y'igihugu ubushinjacyaha bugaragaza ko bufite pasiporo zabo zigaragaza ko muri ayo matariki muri icyo gihe cyo gushaka kwiyamamaza batari bari mu gihugu. Hanyuma abaregwa bashoboye kuronka umwanya wo kwiregura byarangiye hafashwe ingingi. Nibyo Florentine, abaregwa bashoboye kuvuga kuri ibi byose ubushinjacyaha bwavuze. Adeline yavuze ko amagambo yavuze mabi kuri polisi ubwo yazaga kubafata mu rugo yayatewe n'uburakari n'amarangamutima yaterwaga n'uburyo bubi
yavuze ko uburyo bubi baje kubafatamo, avuga ko ubutumwa bundi yabwohererezaga abavandimwe be nta kibi agambiriye, ndetse n'ababunganira bacishagamo bakavuga ko kuba batarabwiye imbwirwaruhame nk'abantu wenda bari muri stade ngo bigaragaza yuko nta myivumbagatanyo bateguye mu baturage. Hanyuma uwitwa Anne we yagarutse cyane ku rupfu rwa se, avuga ko akemeza ko se atishwe n'impanuka, ko yamugezeho akiri muzima, ko ahubwo yateraguwe ibyuma. Naho Diane Rwigara we yagarutse ku nyandiko mpimbano ashinjwa gukoresha mu gihe yashaka kwiyamamaza, avuga ko iby'ubushinjacyaha buvuga byose ari ibinyoma, ko we icyo azira ari uko yashatse guhangana na Perezida Kagame mu matora. Mu magambo ye yanzura agira ati, mu kurangiza ndasaba Perezida Paul Kagame ngo aturekure jye n'umuryango wanjye. Ibi nibyo yavuze. Hanyuma nyine ibyo kuvuga ku urubanza rwabaye rurerure cyane, urukiko rutegeka yuko urubanza rusubikwa, rugashyirwa ku munsi wo kuwa gatatu n'umusibe ejo. Ubwo nyine hari hataratangwa ibyo bimenyetso bigomba gutangwa mu mwiherero. Urakoze Yves. Igihe mu ntambara amahoro yuzuye nahabonera igeragezo kirenga ikindi gihinduka mu minsi isigaranye Mana uzandengere bisha mu mababa mwami Satana atanduka nica mu muriro kona data nica mu mazi wambwiye ko atazandemana umereza amaboko urwanira intambara bisha mu mababa mwami Satana atanduka nica mu muriro wambwiye ko data nica mu mazi wambwiye ko atazandemana umereza amaboko urwanira intambara. Ni iki cyantandukanya n'urukundo wankunze mwami? Mbese n'inzara cyangwa n'ugupfusha, n'ukugambanirwa cyangwa se n'ugutotezwa? Ndacyambaye uyu mubiri Mana uzandengere bisha mu mababa mwami Satana atanduka nica mu muriro wambwiye ko arakoze cyane Titus Tasiane ati mpisha mu mababa n'indirimbo dutuye uriya muryango wa Rwigara utotejwe na FPRDMI. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC uno munsi turi kwa mbere tariki ya 16 Ukwakira umwaka wa 2017 dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 9 isaha ya Washington DC saa 3:00 n'iminota 9 isaha ya Kigali Buruseli Paris na Lausanne saa 2 z'ijoro n'iminota 9 isaha ya London saa 4 z'ijoro n'iminota 9 isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguye uno munsi gifite ino nyito affaire Rwigara FPRDMI ikomeje kwiyambika ubusa. Muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ndabashuhuje kandi mu twihangane gatoya hari akabazo twagize tugitangira kino kiganiro mukaba kandi muri kumwe na bwana Jonathan Musonera munyihanganire kandi mfite ikibazo cya grippe nkuko muriho mubyumva. Muri kumwe kandi na bwana Jonathan Musonera umwe mu bagize komite nkuru mu ishyaka ishakwe RFM akaba kandi n'umunyamabanga mukuru wungirije waryo
muvandimwe Jonathan niba uriho unyumva wafata mikoro ugasuhuza wari watwumva none tugatangira ikiganiro. urakoze muvandimwe Joseph, uranyumva? Yego ndakumva neza cyane. Reka mbanze ngusuhuze rero kandi ngushimire cyane uburyo udutegura iki kiganiro. Ni ikiganiro kitoroshye, ni ikiganiro kirimo akababaro, ni ikiganiro kirimo ubugome, tugiye kwerekana ubugome bukabije cyane mu by'ukuri bwa kariya gatsiko ka FPR-BMI. rero nkora nsuhuza abakunzi bacu kugira ngo baze dufatanye muri iki kiganiro, kuko ni ikiganiro kiremereye kandi barusheho no kuduha inama. ndagira ngo rero mbifurize amahoro y'Imana n'imigisha muri iki kiganiro. Ndagushimiye cyane Jonathan, kandi nawe imigisha ikugereho. Twatangiye kino kiganiro twumva audio ya BBC, tunashimiye audio ya BBC navanye kuri The Rwandan, nayo nshimiye, ivuga uko byagenze kuri uno munsi w'urubanza. Kuri uno wa mbere rero tariki ya 16 Ukwakira 2017 hasubukuwe urubanza rwa Diane Rwigara murumuna we Anne na nyina Adeline. Muri kino kiganiro nk'uko twagasezeranyije ku rubuga rwacu tugiye kubagezaho tugiye no kugira icyo tuvuga ku birego ubushinjacyaha bwamurikiye urukiko, no ku bisubizo birumvikana by'abaregwa kimwe n'abunganira. Mwanumvise muri audio ibisobanura neza, tukaba twongeye gushimira nyine abayikoze. Tukarangiza twibaza nako tugomba no gutanga ibisubizo tutese FPR-BMI izagarukira he mu manyanga, mu mahano twagiye tubyamagana mu biganiro bishize. muri buka nk'ikiganiro twakoze tariki ya 25 z'ukwa 9 hashize ibyumweru 2 gusuroye, tuvuga tuti Kagame akomeje gutoteza umuryango wa Paul Rwigara yahitanye. Tuvuga ko nyuma yo guhotora Paul Rwigara aho hari kuri 25 rwose z'ukwa 9, mumva ko hasishize hafi tuvuge ibyumweru 3, tuti nyuma yo guhotora Paul Rwigara umuryango we umaze igihe kitari gitugaraguzwa gati n'ingoma mpoto za FPR-BMI. Naho kandi twavugaga icyo gihe ko duherutse kubyamagana. Tuvuga ko noneho twavuze icyo gihe aho bigeze, aho nako FPR-BMI ni nabyo aho polisi nuko FPR-BMI yadukanye mu binyamakuru byayo nyine bya FPR-BMI amajwi yavuga ngo ko ari Adeline n'umuvandimwe Tabita Gwiza. Ibyaje kugaragara ko ari n'amajwi yabo mu by'ukuri, ariko bivuze iki rwose? Ni iki kintu cyagombye gutuma bafungwa? Ayo majwi y'abavandimwe bavuga ibintu amarangamutima y'ibyo batekereza ku ngotozi yanabahotoreye bitari rimwe gusa. Ibyo bintu rero kuza ngo bizanye mu nkiko, ahubwo nyine nibyo Jonathan ngira ngo tunagarukeho, kuko ni ko kwakwiyambika ubusa, kuko ubundi biriya bintu nta reme nta shingiro na ritoya. Gusa rero niba rwabuze isoni, barakomeza bagaragaza agaturiye muryango, ariko mu yandi magambo bakigaragaza, kuko nk'uko wabyumvise muri ya audio ibyaha barega uriya muryango nta byaha birimo, ndetse yewe n'abaregwa barabyivugira. Adeline avuga ati nari mbabaye, ati kandi nabwiraga umuvandimwe wanjye. Mu yandi magambo abantu bari batangaza, ahubwo ibyo bintu bavugaga ari babiri, niyo polisi yinyicanye. Ndi bugusabe ko no kuvuga aho ikomora ubwo bwicanyi, kuko ni DMI nyine mu by'ukuri si polisi yo kurinda abaturage, ni polisi yo kwica abaturage no gusohoza nyine umugambi mubi wo gukandamiza abanyarwanda. Byatangiye hari ibice bimwe na bimwe bakandamiza, ariko ngubu biragaragara yuko hari n'ibindi byitwa ko ngo barokoye cyane cyane abacikacumu. Ubu noneho bamaze, ni nako n'abo badamu hagati yabo, aha ndavuga Madamu Rwigara na murumuna we, ni nabyo bavugaga baganya. None zo ni ukuri tunanabivuga twese.
baganya kandi baraniciwe biciwe n'uwo mugabo wabo kuganya kumara kwicirwa barangiza bakavuga ngo waratatse reka tukujyane mu rukiko kuko ho batabashije kugutera ibyuma nk'uko babiteye Assinapol Rwigara. Turabigarukaho Jonathan, yego ntabwo ari ukwijuruta gusa, hagomba no gufatwa ingamba kuko icyo tugamije ntabwo ari ukwirirwa gusa tuvuga ngo ibintu bimeze nabi, Kagame ni mubi, ni umudayimoni nk'uko n'abadamu bakunze kubivuga muri ayo majwi bashyizeho bagakora abadayimoni n'abadayimoni kuko byari byose, ariko abadayimoni bagomba kubonerwa igisubizo cya nyacyo bakajya nyine mu bandi badayimoni, u Rwanda rukaruha amahoro. Nk'uko wumvise rero Jonathan muri audio nanone murumuna wa umwe mu bakobwa ba Adeline Anne umutoya muri abo babiri nyine bafunze, nawe yavuze ati rwose data nongeye kubihamya kandi yarabyiboneye ko twasanze ari muzima, bityo leta ikaba ari yamwishe. Mu yandi magambo y'isi kiriho kibarega kuko abo bagenzacyaha n'abo bapolisi, abo bisharirije banavuga ngo baratutswe n'abapolisi, bo ntawabiciye ngo bateragure ibyuma cyangwa bicira ababo, ariko nibo barakaye cyane. Ikindi cyo nibutse bari batwumva yuko aribo bari bahuruje itangazamakuru bakora ikinamico riza kumera nabi, noneho abo badamu ni ukuvuga madamu Rwigara Adeline n'abakobwa be Anne na Diane baza kuvuga ko ari imurore, bati mwe bataba abanyamakuru mwabizane reka tubabwire kandi bose sabicanyi nkamwe. Mu yandi magambo rero kubona byarakwiye ntabwo mu by'ukuri aribo babikwije, byakwijwe nabo batarabicanye kuko bari muri abo banyamakuru tunashimiye kuko abo bo kwa Rwigara rwose bari ibyo babonye bari babibonyeho ukuri. Ntabwo abanyarwanda bose ari abicanyi, ntabwo abanyamakuru bose nubwo babaho mu iterabwoba bose ari abicanyi cyangwa se batumva ubutabera n'akarengane ya leta y'agatsiko ikomeje kugira abantu barabyumva rwose, barabyumva neza cyane. Bityo rero baraje bahururwe kugira ngo bavuge ibyo polisi ivuga, nyine babeshye bafashe iryo kinamico, ariko ibintu biza kuba ibindi. None polisi niyo rwose yaraka iriho ivuga ngo mwaradututse polisi. Oya, ibyo ese ni icyaha gifungirwa umuntu iriya minsi yose bafunzwe n'uburyo bakorerwa iyicaruboze ngo batutse polisi yita wicanye kandi unavuga n'ukuri yaranakwiciye. Jonathan rero ngira ngo wumvise n'ibindi, aho Diane yavuze ati Kagame dufungure. Mu yandi magambo ntabwo yanyuze ku mpande z'ibibazo, turazi ibintu bya politiki, niko wanavuze icyo gihe. Dufungure rero Jonathan rero ngira ngo nta kuntu muri munyanganira none muri nogirwa rubanza tutari kuyigaruka ngo tujye cyo tubivugaho ijambo ryawe. urakoze muvandimwe Joseph kuri iyo nshamake utugejejeho. Ikigaragara mu by'ukuri muri uru rubanza nk'uko twatangiye tubivuga kuva na mbere, nk'uko twabivuze mu myaka yindi yashize, ntabwo ikibazo ari uru rubanza, ahubwo ikibazo ni iki gituma Kagame na FPR-DMI baribasiye abacikacumu mu buryo butandukanye bwo kubica, kubabuza amahwemo. Twagiye dusobanura benshi bagiye bapfa. Noneho ariko ibijyanye n'uru rubanza ahubwo wakwibaza ngo ese bafungiye iki? Bafungiye iki mu by'ukuri? Wabanza ukibaza ese Rwigara bamwiciye iki? Kuko uru rubanza rushamikiye ku rupfu rwa Assinapol Rwigara. Assinapol Rwigara akaba ari we umubyeyi w'abariya bana, akaba ari nawe wari umugabo wa nyina w'abariya bana. Ntabwo rero rushamikiye ku kindi kintu, rushamikiye ku rwango, rushamikiye mu by'ukuri ku byo twagiye tuvuga kuva FPR-DMI iteye u Rwanda muri 1990. Nidusubira inyuma tukareba neza urwango aho rukomoka,
n'uburyo rwibasiye abacikacumu, noneho ukazamuka ukagaruka no kuri bimwe twavuze mu biganiro byashize byo kwibasira abanyakibuye. aha ngaha nibwo uri bubone neza ntabwo ari urubanza, ahubwo n'ubwicanyi n'itotezwa no kugirirwa nabi bikorerwa abacikacumu, no kwereka mu by'ukuri abatutsi bari mu Rwanda ndetse n'abahutu bari mu Rwanda ko ntacyo bari bavuze imbere ya FPR-BMI. ibi ni inzira ikomeza, byagiye bituruka inyuma, bigenda bifata bamwe, baricwa kugeza aho mu myaka 2 ishize bishe umubyeyi wabo ariwe Asina Paul Rwigara, aho umwana we yatinyutse guhagarara umwaka ushize avuga ku bitagenda ndetse yifuza no kwiyamamaza ku mwanya wa perezida. ndavuga Shima Diane Rwigara. izi nkurikizi rero zikurikirana umuryango wabo. muzi ko nyuma y'urupfu rwa Rwigara nanone bashenye umutamenwa w'inzu yabo. ibi byose ntabwo abibaza ku rubanza bakagombye kubanza kwibaza ku rupfu rwa Rwigara se wababyaye no ku isenywa ry'inzu ye, noneho bagasubira inyuma bakibaza ku bacikacumu bamaze kwitwa, harimo Jean de Dieu Mucyo wari umusenateri, harimo undi mucuruzi rwa Bukamba, harimo abakozi ba leta batandukanye b'abaresikape, harimo uriya musaza Munyampundu, harimo ba Dr Kasagwe wavuraga Kagame, harimo n'abasirikare. ibyo byose bifitanye isano na rwa rwango rugumije kugenda rwibasira cyane abacikacumu, cyane ko bagumije gukoresha ikinyoma cyo kuvuga ngo baje gukiza abacikacumu. ndagira ngo byumvikane neza rwose, aribwira ngo ni urubanza. ntabwo ari urubanza, ni ikinamico ririmo gukinwa kugira ngo uriya muryango bawutsembe bawurangize. naho ibyo kuvuga ngo none se niba uyu mubyeyi yaraganiriye na mwene nyina bavuga ibintu bitagenda, bya bindi tuvuga, kuvuga ibitagenda mu Rwanda se n'icyaha? kuvuga ngo ubutegetsi bw'u Rwanda burakora nabi, buribasira abacikacumu, ntibabibasira se? ikindi no kugaragaza ko kuba umuhutu muri kiriya gihugu ni nko kuba nta gaciro umuhutu afite. ari naho bagerageza gushakisha isano ryo kuvuga ngo uriya mudamu n'umuryango we ngo ni abahutu, ngo kuko bavuze ngo ibitagenda kandi bakavuga ngo abatutsi. bisobanuke neza, ndagira ngo nsubire inyuma rwose abanyarwanda badukurikiye bumve neza inkomoko y'uru rwango. inkomoko y'uru rwango yubakiye muri FPR-BMI, yubakiye mu gatsiko k'abatutsi bake bavuye Uganda, b'abasirikare bo mu nzego zo hejuru bayobowe na Kagame, n'agatsiko ka bamwe mu batutsi bari mu butegetsi bavuye Uganda, bafite power ikomeye cyane muri kiriya gihugu, bica uwo bashatse bagakiza uwo bashatse. ibyo rero byatangiye nk'uko nagiye mbivuga, nk'uko n'abandi basirikare bagenzi banjye babaye mu ishyamba mu gisirikare cy'inkotanyi bagiye babyandika, aho bagiye basobanura neza ko BMI ari agatsiko k'abicanyi bamenyereye kwica, babitojwe na shebuja wabo Kagame agategekera muri ayo maraso. nagiye nsobanura uko badufataga abari baravuye i Rwanda ari abatutsi bavuye mu Rwanda basanga inkotanyi, twese batubonaga nk'abahutu,
aho batwitaga n'amazina twabisubiyemo inshuro nyinshi bavuga ngo ni ba Jean Claude kugira ngo tumenyekane. Ndagira ngo ngaruke kuri urwo rwango rwagumije gukoreshwa tugeze no mu gihugu. Bamaze gufata igihugu, muribuka amazina bashyizeho ay'abasope, abagande, abadubayi, abajepe, kugira ngo babashe gukontorora, bamenye neza umusope bivuga iki. Umusope ni ukuvuga ngo ni umuntu wari mu Rwanda, umuntu utarigeze ahunga. Babashe kumenya neza, ndagira ngo abantu babisobanukirwe, kuko ni urwango rurerure ruva mu gihe cy'inkotanyi zitera. Nimurebe namwe ihanurwa ry'indege, aho bavugaga ngo ntibashobora kurya umureti batamennye amagi, kuko bazi neza ko hagiye kubaho irimbuka ry'abatutsi. Ntacyo byari bibabwiye, kuko bari bazi neza ibizakurikiraho. Bari bazi ko interahamwe ziteguye kwica abatutsi no kubatsemba, nabo bakaza bagategekera muri ayo maraso nyine. Niko byagenze. Abatutsi nabo bagerageje gufasha inkotanyi. Uyu munsi wa none no mu bihe byashize nibo bagiye bicwa, abandi barahunga. Aho umuntu yakwibaza se ibitotezwa ry'abanyakibuye bafite umujinya y'uko hari babacitse, noneho abasigaye mu gihugu batanze imitungo yabo, batanga ibintu byabo, ariko ni nko gusukwa mu mwobo w'umurerajuru. Bageze n'aho noneho badukiriye no mu bana no mu buzukuru. Rero ndagira ngo Bwana Joseph umfashe neza, kuko ntabwo njyewe mbona mu by'ukuri ari urubanza, ahubwo ni ikinamico bariho byo kugira ngo basoze ibyo bateguye mu migambi yabo y'ububisha yo gushyira iterabwoba cyane cyane ku bacikacumu, cyane cyane kuri bya bindi nyine bita abasope. Ndavuga ari abahutu bo mu Rwanda ari n'abatutsi, bose bababonaga kimwe, kuko bavugaga ngo utarahunze wese ni umuhutu. Wakwibaza noneho nibyo niko bimeze. Ubu tubigeze nk'umuhutu ni icyaha, nk'umuhutu bigukuraho, ntabwo uri umunyarwanda. Byahindutse icyaha, ariko si nabo gusa bononnye izina ry'umuhutu. Hari na MNDCDR yaryononnye bikomeye, ikabishyiraho imbaraga, ndetse n'ibisigisigi byabo bikaba bikomeje konona iryo zina. Aha nyine ni ukugerageza gukoma urusyo n'ingasire. Nagira ngo rero turebe. Yego ndabyumva cyane, ariko urwo rwango rwa MNDCDR rufite ukwarwo ruteye. Yego, rufite ukwarwo ruteye, kuko rwo rwikomaga abatutsi, rukikoma n'abanyenduga bari bafite icyo bapfa mu butegetsi. Ariko noneho uru rwango rwa FPR-DMI n'ako gatsiko kayo rwikomye abanyarwanda muri rusange bo bita abasope, badafite n'ubutegetsi cyane mu by'ukuri. Barijujuta ngo bariya badamu ngo baravuze ngo hari jenoside rwose igiye kuba, nk'aho hari icyo bavuze kitari cyo. Ahubwo yarakomeje, ntiyigeze ihagarara, ntabwo yigeze ihagarara. Urabona rero ikino kiganiro ntabwo tuvuga ngo turakigimuzi, nyine ikinamico ribi riracyakomeza. Urwo rubanza ni umunsi wa gatanu warwo uno munsi. Bariho baraburana kuba baburanira bari bafunze cyangwa baburana badafunze, nabyo baraye batabikemuye. Bazabigarukaho ku wa gatatu. Ntabwo aragira mu by'ukuri imuzi urwo rubanza, aho ngo hari amaudio ngo agera kuri 20 bazumva. Ubushinjacyaha bukaba bwavuze yuko ngo amaudio 8 ngo bifuza yuko ngo iyo atakumvirwa mu ruhame, bityo akazumva mu mwiherero no kuvuga w'abacamanza, birumvikana, uw'abarega no kuvuga ubushinjacyaha, uw'abaregwa ndetse n'ababunganira. Bisobanuye ko abaturage nyine batazumva ayo maudio 8,
gusa ariko urukiko rwananzuye ruvuga ko ayo yandi asigaye ni ukuvuga hafi 12 iyo ngo azumvwa mu ruhame. Uko biri kose Jonathan ngira ngo wumvise yuko polisi yashyize ahagaragara abiri. Polisi ni ukuvuga abagenzacyaha mu mwanya w'umushinjacyaha. Mu yandi magambo yakoze ikintu kimeze nka show cya giswa. Nibo bavuga ngo babafungiye ngo ko ngo bavugana n'ibinyamakuru mpuzamahanga ngo bityo ngo bikababuza ngo bikaba byakonona byakwangiza imirimo ya nkete. Noneho polisi niyo yabikoze ubwayo, gusa rero nta ubare guhari. None rero ngo hari ibyo bashaka kuzumvira ahatari mu ruhame no kuva mu mwiherero ngo kugira ngo bitone na kete, kuko ngo harimo abavugwamo ngo bagikorwaho iperereza ngo n'abandi bari mu mahanga bashobora gukurikiranwa. Ntabwo twabigaruka, ahubwo bazaba batubwira nyine ayo manyanga. Icyangombwa ni uko ibyavuzwe byose, icya mbere cyo ntabwo ari ibintu byavuzwe mu ruhame, ni ibintu abantu bashobora kuvuga hagati yabo. Ikindi cyo ntabwo barerekana neza ubwo bugambanyi bwabo ngabo bafashwe bazabwerekane. Ntabwo ayo majwi bafashe bakuye mu matelefone yabo ariyo ubundi ashobora kwerekana ibyo bintu. Tuzaba tubireba, ariko ibyo ari byose nta mpamvu na ntoya. Mbese nk'uwo Anne Rwigara afungiwe iki? Kuko n'ibintu bavuga nka Anne Rwigara tuvuge nyine yaravuze ariko yanavuga ntiyagafungwa gutyo ntaho bihuriye. Anne we rwose nta n'icyo ubona mu by'ukuri bamuhora baravuga ngo banyereje imisoro kandi iri kompanyi ntabwo ari we ku giti cye. Urabona nyine ni ukwibasira umuryango wa Rwigara ku buryo bw'ubugome, ku buryo bw'urwango rwa gisazi rwa kidayimoni. Ijambo ni ryawe Jonathan. Joseph urakoze. Ndagira ngo ngukurire inzira ku murima, ntiwireshye ngo hari polisi iba mu Rwanda cyangwa se andi mashami y'umutekano. Hari amazina ariko ishami rihari ni DMI. Iki kintu rwose mpora ngisubiramo kandi nzakomeza ngisubiramo. Ndagira ngo rwose nkwereke uburyo DMI yubatse n'uburyo yubatswe. Nigeze gutanga ikiganiro nerekana no mu gihe cy'intambara uburyo section y'abasirikare yabaga irimo maneko zirenga 3 za DMI. Noneho ku bahanga, ku bantu bazi ibijyanye n'intambara, wakwibaza utese ubwo muri platoon harimo bangahe? Niba section y'abasirikare 10 cyangwa 15 harimo maneko 3, platoon ikabigira section 3, ubwo ni ukuvuga ngo mu basirikare bagera kuri 45 cyangwa hagati ya 30 na 45 harimo aba maneko bangahe? Ukazamuka uko inzego zigenda zikurikirana, wumve uko icyo gisirikare cyari cyubatse ku buryo niba abantu 10 bashobora gukontororwa n'abantu 3, ni ukuvuga ngo niyo witsamuraga bamenyaga ko witsamuye bakakubaza impamvu kandi bakabitangamo ripoti. Nyuma y'intambara ndagira ngo nkwibutse ko mbere y'uko iba polisi yabaye gendarmerie, bafashe Ndibwami ngira ngo urabizi Joseph ko yari muri FARC. Yego. Bamugira agakingirizo, bafata Kayumba Nyamwasa ari we wubatse DMI, bamugira umukuru wungirije gendarmerie, ajyana na Dani Munyuza. Yego. Urumva? Ajyana na Dani Munyuza. Ntabwo yaragiye gukora ikintu kindi, yaragiye kubaka DMI mu bundi buryo abantu bakayita gendarmerie cyangwa polisi, ariko DMI ni abo bamunyuza kandi niwe bajyanye barayubaka barayirangiza. Ubu polisi n'abandi n'abagasana rurayi n'abicanyi n'abantu bose berekanye ubushobozi buhambaye mu kwica, ubugome buhambaye mu rurayi bose bagitegeka n'abandi. Yego, tuzabigaruka. Polisi mu by'ukuri ni DMI n'abicanyi. Yego. Niyo mpamvu wumva polisi ikora ikinamico ishatse. Polisi yakagombye kubirinda abaturage, none ko niyo yica abaturage.
wumvise uyu mwana w'umukobwa ko yavuze ko we yageze aho bita ko ise yishwe n'imodokari, ise ari muzima, bamuteragura ibyuma areba kugira ngo bamutere trauma. Ngiyo rero DMI bita polisi, ntabwo ari polisi, ni amateka. DMI ni uko yubatse mu baturage, yubatse mu turere, yubatse mu ntara, yubatse mu gisirikare, yubatse mu bucuruzi, yubatse ahantu hose, kandi ihubakanye ubwicanyi. ari byo twakomeje kuvuga twerekana ububi bw'iyi DMI, ari nabyo twerekana na hano hanze, ari nabyo iyo mikorere ya DMI ari nayo uzasanga ifitanye isano n'abaje no muri opozisiyo. Uzarebe ikinamico rigiye gukurikira kandi bizakorera ishyano uyu muryango. Muri iryo kinamico bariho ni ya eta majoro ya Kayumba irimo bankubana na ba Rwarinda na ba Polo. Ngo bafite ngo batanga abahamya 70, ngo bafite abatanga abahamya 70, ngo batanze ubuhamya. N'ibyo dutegereza. Ndakubwiye ngo uzabibona, bazabihuza n'abari abo muri FDU bafashwe, bazabihuza n'abasirikare bafashwe. Ibyo mbisubiramo, nzabivuga inshuro nyinshi. Ejo bundi iri kinamico nibirangira nibwo uzabona ibindi bibi byose ndimo nkubwira. Biraca amarenga. Reka tugaruke gato ku munyemari Rwigara Paul, umugabo wa Adeline akaba na se wa Anne na Diane. Ahangaha rwose mpise njya kuri Google gatoya, nshaka article yari yose ivuga mu kinyamakuru cya DMI, FPR DMI. Mfashe nk'ingi rwose y'ikinyamakuru Igihe cya FPR DMI. Ifite ino nyito umunyemari Rwigara Paul yagonzwe n'ikamyo ahasiga ubuzima. Reka dusome gake rwose cyane. Paul Rwigara, umunyemari w'umunyarwanda umaze igihe kirekire mu bacuruzi, yitabye Imana kuri uyu wa 4 Gashyantare umwaka wa 2015 nyuma yo kugongwa n'ikamyo. Ku mugoroba wo kuri uyu wa 3 ubwo yari mu modoka ye y'ivatiri yo mu bwoko bwa Mercedes Benz, ikamyo iremereye nayo yo mu bwoko bwa Mercedes yamugongeye mu rubavu, iramukurubana no ku mukoki rigor, ku buryo ari Rwigara Paul ubwe ari nabo bari kumwe mu modoka, mu modoka ntawabashije kurokoka iyi mpanuka ikomeye nk'uko byavuzwe n'abahageze nyuma gato bikiba. Abo bari kumwe mu modoka ntibaramenyekana. Jonathan rero mbendekeye ahangaha kuvuga ibyo nyandiko, uribuka amafoto y'iyo kamyo ngo ndayaruzi mu maso yanjye, aho mu by'ukuri buri wese abone yuko uko bakoze iryo kinamico nta muntu n'umwe wari kugwa muri iyo modoka. Ikindi cyo uribuka ko muri ibyo bose bagiye batekinika bavuze ngo uwamugonze ngo ari utwaye iyo kamyo ngo ni umushoferi ngo ugifite guhamuka, sinzi nibuka ukuntu babyise nko guhamuka, mbese ngo yahamutse yaguye, sinibuka ijambo bakoresheje, ngo nabanaguye ngo aracyafite igihunga. Uribuka abo bapolisi abo bicanye nako sabe abapolisi mu by'ukuri bambaye imyenda y'igipolisi ariko ni bakanywa musayi, batojwe kuva mu ishyamba nabo ngabo bakayumba na badana umunyuza na nyine baratojwe kwica, ni no bategeka polisi abo bamunyuza abo barurayi abicanyi abangaba nyine bindobanure berekanye nyine icyo bashoboye cyo kwicana ubugome burenze urugero. None rero urumva iryo tekinika ryabaye rinateye n'isoni mu by'ukuri ritarifashe. Uwo mwana umukobwa Anne yabonye nyine yasanze se agihumeka, bari simpamya ko kwa muganga bari kubasha kumuzanzura kuko ngo baramukubise ikintu bamuhombanyije aho bagikubise, ariko bari gupfa kugerageza. Noneho aho kumubaha bamushyira mu isashi nk'uwapfuye bajya guteragura ibyuma. Ibyo nabyo ngira ngo wumvise ko aho umuryango wa Paul Rwigara babivuze. Nta ushidikanya rero ko abo bantu ari abicanyi nyine ko bakoze akazi kabo gasanzwe k'ubwicanyi, kabajyanye mu gipolisi imbere bikiri gendarmerie nk'uko babivuze, byitwa ko ngo itegekwa n'uriya muhutu
ndi ibwami ariko mu by'ukuri ngira ngo ujya wumva n'uwo witwa ko ngo yaramwungirije Kayumba Nyamwasa ajya avuga ati nk'iyo Sendashonga yazakundeba rwose namwakiraga neza nk'aho iyo gendarmerie itari itegetswe na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu namwakiraga neza nk'aho atari bisanzwe mu by'ukuri abategekaga mu yandi magambo buri wese yumva abo bari bo. Ikindi cyo nk'uko twabibonye mu butangabuhamya bunyuranye bwa ba Ruzibiza, ba Ruyenzi na ba Furuma, bavuga ko iyo gendarmerie mu by'ukuri yagiye nyine bagiye kuyikuramo DMI nyayo izajya yica ikoresheje nyine uburyo bw'amategeko kurusha uko bicaga bakubitisha agafuni. Ikindi cyo birumvikana indi inakoresha n'imfashanyo z'amahanga, kuko ndibuka neza gendarmerie yafashwaga icyo gihe kimwe n'izindi nzego zose z'umutekano n'izindi nzego z'igihugu z'ubuyobozi. Mu gipolisi ho rwose ndibuka imfashanyo nkuru cyane yatanzwe n'Ubudage ariko n'ahandi. Mu yandi magambo rero abicanyi bahembwa neza kuva icyo gihe, haba muri gendarmerie bamaze kuyorganiza DMI nyine bakanywa musaya abo ngabo bindobanure, noneho bikaza guhinduka polisi ikomeje ku kazi kayo ikikora gusa iraza ikakwica, yamara kwica ahubwo ikarakara kurusha. Mu yandi magambo irakara uriya muryango yiwuhoza ku iyicarubozo yarawiciye. Maze rero nkubaze uwo muntu yaraba atarashira igihunga, hari ku itariki ya 4 z'ukwa kabiri, ubu turi ku itariki ya 16 z'ukwa 10, ni ukuvuga ko hashize imyaka 2 n'amezi 8, imyaka 2 n'amezi 8 ndetse anarenze, turi hafi imyaka 3. Kuki batazana ngo uyongirwa mushoferi babeshya ko ngo yaratwaye imodoka? Kuki batigeze berekana abo ngabo bari kumwe ngo nabo bahasize ubuzima? Murumva rero ko mu by'ukuri ibyo bakora ntacyo bikopa, barabeshya inyuma babikubita aho ngaho. Ubundi wavuga bati turagusya cyangwa turakubaha nka kuriya bagenje uriya muryango nyine. Ijambo ni rya Jonathan. urakoze Joseph. Ibi nk'uko natangiye mbivuga ni ikinamico, nta kindi kirimo, nta n'ikizavamo, ko nta mategeko ahari ngo amategeko arakurikizwa. Bitwa ko babinyujije mu nkiko, ariko urukiko rukuru ni Kagame, akaba ari nawe mucamanza mukuru, akaba ari nawe mwicanyi mukuru. Ubwo rero urwo azabakatira turutegereze, niba ari ugufungwa burundu, niba ari imyaka azabakatira, niba ari ukuzabaha uburozi, kuko kubica urubozo barabica urubozo, ariko barabona ntago bapfa, kuko ubu bapfuye wenda bagira ibindi bibazo. Ariko ikigaragara ni uko bari mu maboko y'umwicanyi, kandi niwe mucamanza mukuru, ni nawe ukata imanza uko abishatse. Nta kindi rero ibi barimo ni ikinamico, ni DMI irimo ikinamico ikorera mu kwaha kwa polisi ku iryo zina, nayo ihuzagurika igakora ibyaha by'ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha byose ikabivanga. Mu by'ukuri nta cyizere abanyarwanda bafite, nta kubaho mu mahoro abanyarwanda bafite. Iriya leta ya FPR DMI ikicaye hariya, uretse gusa ko abanyarwanda bakwiye kuva muri ntibindeba bagahaguruka tugafatanya kurwanya twivuye inyuma aka gatsiko k'abagizi ba nabi. Ndagira ngo mu by'ukuri byumvikane neza, kuko ni agatsiko gato k'abatutsi b'abasirikare bari mu nzego zo hejuru bavuye Uganda, n'agatsiko k'abatutsi b'abasivile bari mu butegetsi, mu baminisitiri n'abadepite bavuye Uganda. Ntabwo nabo bakorera abo bantu bose uko byibuze bitwe ngo
barakorera byibuze abantu bavuye uganda, kuko n'abavuye uganda barabica amanywa nijoro, abandi barahunga, abandi barafungwa. ari abasirikare ugerageje kuvuga ati ibi si byo twarwaniye baramuboha cyangwa se bakamwica, abandi bagahunga. Ibi rero ni ukuvuga ngo ibintu by'agahomamunwa byubatse urwango hagati y'abanyarwanda. Ni ukuri abanyarwanda ntikidahaguruka ngo tubirwanye, dukureho iki kintu cy'abasope, dukureho iki kintu cy'abagande, dukureho iki kintu cy'abajepe n'aba Dubai n'andi mazina bagiye bakoresha kugira ngo babashe gushyira amacakubiri hagati y'abanyarwanda, y'abana b'u Rwanda bari batashye bakasanga abandi mu gihugu, bakahasanga ndetse akaga k'agahomamunwa ka jenoside y'abatutsi bamariwe imiryango n'interahamwe, hakagerekwaho ubwicanyi bundi bwagiye bukomeza jenoside igenda ikwira, ifata indi sura, iva ku y'abatutsi noneho ijya ku y'abahutu. None uyu munsi wa none abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi ari nayo nkingi ya leta ya Kagame, ariho asahurira, ariho avuga ngo yakirije abatutsi, ariho yerekana amagufa y'abanyarwanda, abo ni barimo noneho yita ko ari abahutu barimo ari interahamwe bapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Uwo Mukarwigara, uwo mudamu bashinja ngo arapfobya jenoside, nk'uko yabisobanuye, ni umututsi w'umuresikape, ni umututsi kuri se na nyina, ari n'umugabo n'umututsi kuri se na nyina n'imiryango yabo. None ubu ngubu babaye ko ari abajenosideri, bagiye ngo noneho no guhanwa n'icyaha ngo cyo gupfobya jenoside. Numva nawe ibyo kinamico Joseph, ngira ngo abatutsi bareke kwicara aho ngaho bibeshya, nibafunguke amaso, barwanye iyo shitani, bayirwanye bivuye inyuma, ndetse n'abahutu bakorera mu kwaha kwa FPR-DMI, ndagira ngo mbahe ubutumwa mbabwire ko barimo barya amaraso ya bene wabo, nyamara igihe kizagera igihe kikayabishyuza. Iyo ufatanije n'umurozi nta mubyeyi wakwihanganira kubona umwana we bamuca umutwe bitwaje ibitambo, amaraso y'abano. None ubu ni umutobe kuri bamwe, dore amateka by'uko mbona ari birenze, wasiwe nyuma y'ibi uzazana iki, mfite ubwoba. wasewe ukiremwa wari mwiza, ariko dore ubu urahuzagurika, turahangayitse, ntituzi aho tuganisha ahazaza we na Imana. Wasewe Jonathan ari nk'urogoye gato yashyizeho ako gapande k'indirimbo dushimirwa ambassadors of ba kirisitu. Aho hantu rwose barabivuga neza ko amaraso abamenye kuyanywa bakanywa musayi basigaye bafata nk'umutobe. Komeza Jonathan, nari nk'urogoye gato ariko ngira ngo ducishe munako. Ntabwo ndogoye, ahubwo uranyunganiye, kuko uwo muririmbyi nawe aragira ati amaraso y'abantu yabaye nk'umutobe kuri bamwe, ati biteye ubwoba, iyi si iragana he? Ese ni ryari koko Kagame n'agatsiko ke ka FPR-DMI bazahaga amaraso y'abana b'u Rwanda? Ni ryari bazahagarika kunywa amaraso y'abana b'u Rwanda? Ese abona ko ayamenetse adahagije?
ndagira ngo nkomeze nisabire abafasha cyangwa se abafatanyacyaha na Kagame na FPR-BMI ko igihe kiri bugufi kubegera kandi iyo utitandukanije n'umurozi ufatwa nk'umurozi reka nibwirire abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi musigaje iki noneho ko Kagame yeruye akavuga ko turi interahamwe musigaje kumva ubuhe butumwa aho mwumvise mu ikinamico bavuga ko Madame Adeline Rwigara n'abana be na nyakwigendera ari abajenosideri bapfobya jenoside. Abo ni abacikacumu biciwe imiryango basigara ari nyakamwe. Abo nibo FPR-BMI ivuga ngo yarokoye. Abo nibo FPR-BMI imanitse amagufa y'imiryango yabo iyereka abazungu ngo ibabaha amafaranga. Mutegereje iki? Ibuka uri he? PNL uri he? ARG uri he? Avega uri he? Mutegereje iki? Mutegereje kongera gukatwa ibihanga nk'intama? Ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Reka noneho mpindukire mbwire n'abacikacumu rya FPR, mbwira abahutu bacitse ku icumu, yaba ari ku Gikongoro, yaba ari mu gihugu imbere, yaba ari muri Kongo, yaba ari muri ibihugu by'i Burayi. Muri he? Mutegereje iki? Ndagira ngo mbahe ubutumwa mbabwira nti nimureke ibyo murimo. Abanyarwanda baba Abatutsi, baba Abahutu, baba Abatwa, tuvinda imwe, igihugu ni icyacu. Ubutegetsi uko bwakurikiranye bwagiye budukoresha mu nzira zitari zo. Twagiye duheka ayo mashitani. Igihe kirageze ngo tuyafashe hasi. Igihe kirageze ngo dushyire amaboko hamwe nk'abana b'u Rwanda, turwanye izo shitani zose aho ziva zikagera, tugangahura igihugu gisubire mu mwuka w'amahoro, igihugu gisubiremwo Imana. Abibwira ngo barasenga, amatorero n'amadini byarabitse, igihugu kiruzuye, ariko ntawe utinyuka kuvuga ayo mahano, ntawe utinyuka gutesheranya. Ndetse bamwe muri abo banyamadini barafasha ayo mashitani y'abicanyi. Ndagira ngo mbasabe bavandimwe banyarwanda, bavandimwe banyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, mudufashe twiyegeranye kugira ngo tubashe gutsinda iriya shitani yabambye amahema mu gihugu cyacu. Joseph, nagusubiza ijambo nawe ukagira icyo wongeraho kugira ngo tujye ku musozo. Joseph, uranyumva? Nashyize muri mute, Jonathan. Uranyumva noneho? Ndakumva. Narindi mvuga mvugira muri mute, ni ku mugani wa wundi, ibyo uvuze rwose nta kintu cyo kongeraho. Ikindi cyo nkuko natangiye mvuga ku mpamvu za grippe, naho sinivuge menshi cyane, ariko nagombaga kimwe nkuko twabisezeranye gushaka akanya ko kwamagana aya mahano ya DMI yita polisi, abicanyi bakanywa musayi, baza nyine ngo baje mu bikorwa by'ubutabera, ngo bakoze igenzacyaha, ngo nabagenzacyaha. Oya, nabicanyi rwose, nta kindi, nkuko
Adeline Rwigara yarabwiye ati mwabicanye mwe mwantera hamwe zo mu rundi rwego mwe rwose yavuze ukuri mwabajura mwe n'abajura n'indahaga byose amabi yose abadayimoni mu yandi magambo kimwe rero n'abariya badamu ni ukuvuga bariya bari babiri Anne na Diane ndetse na mama wabo Adeline ibintu turabibona kimwe twakabibona kimwe rero bo barababoshye barabahora ubusa turabiruzi Diane waranarangiza buri wese agize icyo avuga ati data mwaramwishe uwo ni Anne Diane ati Kagame dufungure niwe dufunze mu yandi magambo ni nko kuvuga gutyo ibintu birasobanutse gusa rero Kagame uramuzi Jonathan Kagame uramuzi igitutu yagiye akishyirwaho ku bantu bose yafungiye ubusa by'umwihariko abantu bajya bagerageza kumucaranjinga mu matora umuntu yahera kuri ba Dr Niyitegeka Theoneste umuntu yakongeraho n'abagiye bajyamo bagafungurwa ariko barabononye ni ukuvuga Bizimungu Pasiteri ba Ntakirutinka ndetse n'aba Maître Ntaganda kimwe na Ingabire Victoire uheze mu buroko azira kamama bahimbira ibyaha hambere ahangaha babihimbiraga abahutu barandujwe banduzwa na FPRDMI ariko banduzwa n'abandi bahutu n'ubu tucyamagana muri MNDCD dukomeje no kwamagana kuko iyo ngengabitekerezo cyariho ntabwo tuzareka kuvuga ibintu uko biri iryo zina ryaranduye ry'abahutu gusa rero nk'uko babitangiye bivuga n'abatutsi aho bakomoka hose hari agatsiko k'abatutsi bakomoka muri Uganda cyane cyane babicanyi bakabuhariwe ariko banafashwa n'abandi batutsi ndetse no mu macikacumu harimo abafasha no mu bavuye mu tundi turere two muri iyo bihugu bidukikije harimo abafasha ayo mahano ni ibigaragara ako gatsiko rero cyane cyane kagizwe n'abatutsi bakomotse muri Uganda tuzanagarukaho gafite ivangura ry'ubwoko rirenze urugero tuzanagarukaho ivangura bwoko ryako ni rya kera kuva mu mashyamba mwagiye mubivuga Jonathan tunabisoma hariya kwaba muri cya gitabo cy'abaruzibiza by'abaruyenzi by'abafuruma n'abandi twagiye tubisoma abahutu bo kuba bicaga rwose vuba kuko bagara abanzi ariko n'abatutsi bicaga batari bakeya byose twagiye tubivuga nta gitunguranye agaco k'abicanyi gatangiye kica karangiza kica bavuga rero ko hariho jenoside ntabwo bibeshye na gatoya twabonye agatsiko ko muri MNDCD katangiye kica kanaribanganya ngo ntikishe uko karangiye gatsemba kica abatutsi kubamara kica n'abahutu bamwe na bamwe batavuga rumwe na MNDCD kimwe nabo bahuraga gusa ko bava mu karere kanaka no kuvuga uturere tutari utwo mu Rukiga byose twarabibonye n'aba ngaba rero amaherezo n'aya ngaya uko biri kose imbaraga twashyiraho zose twagomye undi kugatembagaza tugahita dufata ibintu hakiri kare ako gatsiko ariko rero hari inzitizi ntabwo ziterwa n'ako gatsiko Jonathan hambere muri iyi minsi hamaze iminsi yanyu ucicikana za audio nagira ngo mbere kugira ngo turangize ikiganiro nabyo ugira icyo bivugaho kuko ni bamwe babikora ni za bamunyuza abo ngabo bamunyuza n'abicanyi ni bafatanyije nabo ngabo kandi nibyo kuva mu ishyamba abo ngabo ni abatojwe noneho bagashimwa kuko nk'uko twabibonye Jonathan mu biganiro hirya no hino hanatanga urugero rw'igitabo cya Abdul Ruzibiza yavuze ati imiterere ya DMI ati nko ku ipaji ya 336 yagize ati uwumvise inyito DMI ati wakwibwira ko ari urwego rusanzwe rw'iperereza rushinzwe gutara amakuru areba urwego rwa gisirikare haba arebana n'umutekano w'igihugu cyangwa arebana n'ibikorwa by'intambara ku ipaji ya 435 Ruzibiza avuga ko Major Paul Kagame yatangiye akazi k'umugaba wa APR nyuma y'iyicwa rya General Major Fred Rwigema n'abandi bamwungirije akagira ati kugira ngo abashe gutegeka RPA Kagame yabifashijwemo n'abasirikare yahoze akuriye muri DMI ya Uganda abose baramutinyaga cyane kubera ubugome bwe babaga bazi ko atavuguruzwa
kubikoze araswa cyangwa agakubitwa agafuni nta kuburana. Mu bantu bari baramwitangiye bihebuje devuwe harimo Kayumba Nyamwasa, akavuga n'abandi barimo bariya ba James Kabarebe n'abandi nk'abo ngabo, n'abashare Kayonga, akavuga na icyo gihe bashare Kayonga na ba James Kabarebe bari bakira abasuriyete no abo bose nyine, ariko nyuma akavuga ati uwo yashimye muri abo bose ni Kayumba Nyamwasa. Ati Kayitare yaje gusimburwa na Kayumba Nyamwasa kuko niwe yari yizeye kurushaho. Ruyenzi nawe akongeraho mu nyandiko yasohoye mu mwaka wa 2004 ku gice cyayo cya 9 uwarawize Ruyenzi aragira ati uzi ko ari umuntu nyine wari mu barinda Kagame bya hafi cyane imyaka myinshi, kandi rwose akaba inyandiko ye ntawe yigeze anatinya kuyivuguruza. Mu ku gace ka 9 k'iyo nyandiko yo yasohoye mu mwaka wa 2004 agira ati izo nzego z'iperereza mu by'ukuri ntabwo zikora akazi k'iperereza rya gisirikare nk'uko byitwa, ahubwo ni uduco twabicanyi kabuhariwe Paul Kagame yishyiriyeho ku mibare ihanitse ku buryo baberaho kwica nawe agategekera muri ayo maraso. Ku gice cya 21 Aloys Ruyenzi aragira ati urusha abandi kwica benshi kandi akanazimiza imirambo, uwo bidatinze aba yabaye general cyangwa colonel. Ku gice cya 22 Aloys Ruyenzi aragira ati ikintu kindi General Major Paul Kagame yisangije wenyine ngira ngo ku isi ni uko igisirikare cyose yagihinduye ba maneko, bimwe bavuze Jonathan. Ati iyo hazwi 5 haba hari abandi nka 20 batazwi. Ati kandi bose bafite inzira ziciye ahandi bakamugezaho amakuru. Ati ni umunyamayeri avanze n'ubugome buhanitse. Ntabwo rero ndumva twarekera ahangaha, urumva nagira ngo nunge mu ryo wagiye uvuga. Hari na Major Furuma nawe aranyaruka akavuga ukuntu bakoze za kuva muri ayo mashyamba wose bakayumba n'abandi n'abarurayungo Gasana n'abamunyuza bari bakiri bato ariko bari baratojwe rwose bakoze akazi nyine ko bakoze za systematic execution y'abahutu, ngo bagerageje kujya muri RPA military training wings, abo gatanga nk'iza na Kivare, Gishuro, Karama na Gabiro, ngo kuva muri 19 kugeza 1994. Iryo hoto rwa systematic tuzarigarukaho kuko muri abo hari abuzi Jonathan, harimo n'abo nanjye nzi n'abo bagenzi bacu bazi, bakanavuga ukuntu bagiye bakubura bafagiye nyine bakubura mu turere tunyuranye two muri turiya turere twa Muvumba, Ngarama, Bwisige, Kiyombe, Mukarango, Icyumba, Kibari, Kivuye, Cyungo, Kinigi, Butaro, Cyeru na Nyamugari. Ariko se nihe batakuye za Butaro aho ngaho za Kigali, Ngari, za Kibungo, nta watishe za Gitarama n'ahandi. Jonathan rero mu gusoza, aba bantu ni abanywi b'amaraso, ni bakanywa musayi, ni nk'ibyo nyine iyo ndirimbo ya ambassadors ba Kirisitu bavuze, amaraso bayagize nk'imitobe. Nagira ngo ahubwo ufate ijambo usoze ariko ako gatsiko tugomba kukabona ibisubizo, kagomba kuvaho. Gusa rero wavuze uti mwebwe bacika cumu mukora iki, namwe batutsi bandiko bizabageraho mukora iki ko azabamara, ndetse unza no kugera ku bahutu bakorera ingoma. Gusa rero sinibuka neza ni wavuze n'abahutu bari muri opposition bibeshya cyane ukumarana ko abatutsi kuzabageza mu kugarura MNDCD. Nagira ngo ibyo nabyo tujye tubishimangira kuko iyo ni inzitizi ikomeye ku rugamba rwo gutsinda ako gatsiko k'abanywi b'amaraso kanywa musayi. Jonathan, ijambo ni ryawe. Ubanza utariho nyuma. Jonathan, waba uri muri mute? Nagira ngo mpagarike ikiganiro nshuti mwari muduteze amatwi. Jonathan ndabona atabonetse ariko n'ubundi yari yashoje neza. Nagira ngo muhakanya ku gusoza, ubwo bidatunganye rero reka
reka habaho ubutaha tuzakomeze twamagane aya manyanga ya FPRDMI irikorera uriya muryango, ariko buri wese aroye neza irikorera abanyarwanda twese, amoko duturukamo yose, uturere duturukamo utwo ari two twose. Ijoro ryiza rero aho